buriya nasubiyemo highlights zira match ya Tanzania. Narebye touche zuri ya mwana sinari muzi. Mwana wa under 20 this month afite imoso nziza. Bari nabo baje kuba dufite ikipe y'ugira twakinnye. Ukabona abakinnyi bakina imbere nta munye muso dufite kazu. Rya nacho ni chazo nuko tusabitaho. Kombona atari umunye muso. Akinije maguru yombi. Ahubwo imoso zacu se nizashize. Ameze nka Erasto Nyoni. Kazudu. Buri Erasto. Buri ufite timu. Nta munye muso muzima. Uje umenya kuri mekaniko uri mu ravanga. Buri wanta. Ufite ikipe. Nuko Erasto shaje. Kuri gatatu wavuga uti azagerwa n'umwanya na Shabarara. Urakina imyanya nk'itandatu. Erasto akina gatatu kabiri. Kane gatanu. Gatandatu. N'umunani. Neza cyane. Erasto Nyoni akamavubi yacu arakina. Ari gutangaza. Arakina match afite umunye muso umwe mangwende. Mu kibuga. Ha, ega buri gimoso ni match. Moso ni ikindi kintu kazu. Suko tutabafite basubiye. Moso ni umupira. Kuko tubashaka se. Eh. Impamvu nge nkubwiye mere kubyo bya masudi y'umwe. Taifa Stars. Arumva ki sanswe. Taifa Stars ya none irasanzwe. Irasanzwe pe. Niba Taifa Stars Erasto Nyoni uko mubizi 18 ya Simba kugira ngo yemwe. Ni igitangaza. Kugira ngo bene muzamiri yasini ni igitangaza. Rusajo mwakarindire mwakarindire n'abakinyi basanzwe basanzwe rwose urumva abakinyi bito ngo barakomeye na basimba yo Simba se wagereye no mukino kino mu Faransa ejo Madagascar yahinduye umupira yishyira ibitego bibiri ndavuga ine uyu ni umupira Taifa Stars igitego cya kufura kiryoshye kazungu Madagascar uburyo kabiri nase manura yakanuye amasa araheba uwo bateranye kapombe si cyambere aha nacyo ni igitego cyaje cyaramubeshya Kapombe asa nk'umusinzi udanabiranye arangije ahindura cross. Umupira urazunyira mu defenseri batatu. Wowe utsinze ari wenyine Shabarara ahagaze ku ruhande. Ndeshe kwerekana rero umumaro w'umutoza we Masudi Juma bisha ko ibintu Rayon Sports dafite. Niba uri umutoza koko. Ku buryo umunsi sa mutume igikondo igikondo kazu. Nese gitwaye kuri bane si bakeve. Iki gikombe se? Rayon Sports. Amakuru mfite ubu bari mu nama none anga abatoza ni nako kuri ntandubwe arabwo mfite twayinjemo Rayon Sports mu nama kakanya staff Rayon Sports Masudi we narimo Masudi yageze Kigali ejo saa 10 amaze kugera Kigali saa 10 ajya mu kato hano inyarutarama tekereza ko ari kwa muvunya aryamye Masudi Juma arabaje kuri cyano none aha ni badusubirizemo ifoto ya Masudi Juma ari mu ndege ubwo indege yacu nayo yahagurutse Masudi Juma ngo nizindi foto ze ni yagombaga kuva mu kato dukubitire ifoto ya Masudi Juma ari mu kato saa 4 nibwo yagombaga kuva mu kato ariko inama Rayon Sports yatumijwe igitaraganye mu kose fasinye yatangiye yo saa 2 ku cicaro gikuru cya Rayon Sports saa 3 nibwo yatangiye kuri Masudi Juma kazunga ikintu gihari ni kingiye Masudi Juma amakuru namenye na yangaye n'abatoza umugambi bafashe Masudi Rambona bo barabwira komite Rayon Sports ngo twebwe Rayon Sports bitewe n'abakinnyi fite bitewe no kuburyo tubona isoko rihagaze nta bushobozi buhari tukaba tubona bihagaze gutya turemera ko Rayon Sports ari fite fite ari ikipe fite zena rinini ariko ntabwo turi businyira igikombe muri kontra twe turasinya ko igikombe biramutse bibaye ngombwa tuzagitwara ni tutagitwara ntimuzadukiro pressure kubera ko natwe ibyo tubasaba byose mutabiduhaye ikimenyimenye twabasabye umuntu bitaka izimana muhaje rero ni yajya mu kibuga idashaka gikombe biranga ibyo ntibirano babo ariko nabwo uri kuvuga Rayon Sports ni ikipe cyane nyine cyo ngwibariza ni fosse niwe wababona kuri stade fosse tureke guca hirya tubugiza nyuko oya none se wowe ari mvugo utavuga yuje kuri badge ya Rayon none se wowe wasinyira igikombe kuri Rayon Sports ndi nicyo abantu babwiraga Edu Gaspar wa Arsenal direct ejo bundi yatangaje ijambo ry'abaje abafana ba Arsenal wa Arsenal ngo nta target ngo y'imyanya ngo itandatu ya mbere ngo cyangwa ingahe ufite abafana barababara batumva kwishongora ashoye amafaranga angana ati Arsenal birazwi iza murenye cyangwa esheshatu umva uyu munsi muri speech yawe uri Edu ukagaragaza mi arrogance yo kuvuga ngo ntabwo nta mwanya ngo nta target ngo turi kubaka ibyo rero ntabyo wavuga rero ni team ishaka igikombe n'umufana wayo naza ku kibuga ntabwo zavuga ngo rayongiri muri processing iri kubaka eh kamwe ku rugero rwiza APR itangiza gahunda gukinisha abanyarwanda gusa muziki yahereye ku bakinyi batoya abenshi bavuye mu isonga n'abakademi yayo yigeze ivuga ngo abakinnyi bato nta gikombe izatwara mu mpangire 11 ba Rayon ntabyo bavuga mu mpangire 11 ba Rayon mubwire ngo abakinnyi ba Rayon Sports batwara igikombe Masudi none byagenze bite Eric akibuze ntibamwirukanye niwe mubyibuka Eric ni PR none kuki bamwirukanye kandi yatoza abakinnyi bato batamenyereye nuko babonaga ntacyo atoza nuko babonaga nta kintu cy'umusaruro warabuze ikipe ikomeye ariko dore impamvu bavuga ngo ntushaka igikombe kazu dore impamvu bo bafite dore cyo bavuga kazu ikintu cyambere bavuga ngo wazanye master si umwana wo kurera
sibyo Muhammad Mushimimana sumwa no kurera Mico Juste sumwa no kurera yewe nabyumva hore sumwa no kurera umuvandimwe jambo urumva murabo umuvandimwe sumwa murabo wagitwaye n'indakina urumva ugatire haba hasanzwe ba Breze buretse murabo ba Breze ntabwo ari abakinyi wakwita abantu buretse murabo babo murabo ngaba turaje tunabapange inde wanyu baranaguza mu bwango turi kubaka dore kiri cyambere bavuze nyikubwira umuvana kanaje ku kibuga bakagutera baba isenye barabana barusheshe ngo gabari bakiri bato bavuye mu isonga kuki Erike yirukanwa buze igikombe dore ikintu cyambere ugomba kumenya Faustin mutari kumva Masuda arakubwira ngo nabwe ngo umusinyi Shakizimana muhajiri birabananira Sefu ariko uri murasubiraho twaturutse naje gutoza ikipe kazu baciye mu mbere hari abakinyi basanzwe baciye mu mbere 11 uri murasubira inyuma ne mumpangira 11 yakinyemo ntayize ntiyabaye kapiteni wayo yegwirirana yayikinyemo aranayitoza Rayon Sports ubushobozi bwa 11 buretse Rayon Sports mwakushije mwakushije niba bafite ruvumbu babaye bakangana babaye bakarindwi se uyu munsi mpangira 11 ba Rayon Sports batwara igikombe Faustin mubampangira babiri cyo nemera Rayon Sports uyu munsi kene bataka babiri mbere ya byose Kevin yanze gusinya kumbwira ngo Kevin yanze gusinya niba kuri abanyamahanga nacyo bitwaye niba yanze rurere none se Rayon Sports ifite yemere abanyamahanga batanu urizirika kuri Kevin kazuhiragura abanyamahanga n'abanyarwanda none zirikura abanyamahanga n'abanyarwanda Kevin watubwiye ko amafaranga abashaka Kevin wa abanyamahanga kazungu niba bashaka kwa Kevin kazungu anta wowe wivugiye none se ni ngombwa kwa Kevin kazu weti wowe wivugiye ko Kevin bamuhaye sheke ngo yandikire aranga aragana ngo nabakinye none se bibere n'abanyamahanga kugira ngo Prosper ari kugura urumva ko hari none se umukinyi mara twari igikombe Prosper watubwiye ko Prosper yemeye mukinyi narebe muri Mali Poste muzamire umutyaba azayanga inde niba Kevin yanze mutiyaba kandi mutiyaba bari kumuha igice yabyanze bari kumuha igice mu Rwanda no kwiyemera none se ubundi ruvuga yasinyereyo ruvuga yasinyereyo abakinyi bahari ariko se harimo basinyira reyo yavuze ngo ni munyereke ngaba ruvuga basinyira basinyisha ruvuga yavuze ngo ni munyereke ngaba bahari aramaze nakomeye bamweretse ruvuga sina rikomeye yaza ngo n'umutoza wiwe abakinyi yaza ngo n'umutoza wone wamuzanye niba je hanze yaza ngo n'umutoza Kevin si gitangaza kandi kandi bahari Rayon Sports ariko se wigize igitangaza ngo nta bandi bakinyi bahari ngo nta bandi uvumbu yasinye hari abandi bakinyi muzagura byo bya basefu na ba Kevin n'abakinyi bibitangaza kwanza none uyu munsi tuvuge ngo ibyo Kevin akina irasanzwe ishimwe Breze yabikina kuko irasanzwe mu bibazo uyu munsi ifite uyu munsi ntabwo ifite ama mediator ikibazo cy'ama mediator uyu munsi wewe uvuze ngo tuyipange ikibazo bangire 11 bare batwara igikombe kazungu noneho kazungu ikintu mu mbere buretse kazungu ikintu mu mbere Tresor Mohamed Mushimimana na Mito Juste kazungu tupanga makipa ne kazungu uwo kevunani na nani bashakira hanze ya champion na Rayon Sports tuyikiremo dupanga 11 noneho tunoye babakinyi bare batwara igikombe babaye bakari ngumwa kushize bafite vumbu bafite basugira bafite bande bose ejo twavuze ko police kene uyu muzamu utari gahungu na Rayon Sports kene uyu muzamu utari uyu wa gatatu tubyemeranye icyo ne cyemera mu bantu Rayon Sports ikeneye numero 9 ukomeye rwose ikakenera n'umuzamu ariyo mpamvu twagwa ngo ufite amahirwe ni Bakame wayikinyemo ariko numbwira ngo Bakame ntumushaka urafatane urashobora mvuye kure se uranirwa Bakame ushobora mvuye kure biri bugorane Rayon Sports ikeneye umuzamu uwo mwanya ndaburetse uwo ngura uretse ndaburetse terekamo bashunga cyangwa Dolph mwakushize bashunga yarakinye Adolphe yarakinye babo bakarindwi uwo bashunga twamugira inama yo kujya muri mukuru nubwo yayihemukiye nasubire muri mukuru none se ko komite idashaka Bakame muri Rutsiro barashobora mvuye kure se reka ngo bagiye ngo kuzana ngo umuzamu uriya wantuza wa Espoir niwo bariho Boneri Boneri niwo bari wategeka Imana niwo kabiri Boneri bariho Boneri twamvuga ko yaza reka uwo mwanya w'umuzamu tuwe tuwe ntabwo Boneri ari igisubizo kuri Rayon Sports Boneri ni umuzamu wa kabiri umwanya wa Bashunga izamu reka tukire muri Rayon Sports ikeneye gusezerera Bashunga yumvikane neza niyo musezerera igihuse bazane Boneri nk'umuzamu wa kabiri ariko uwa mbere yaba umunyamahanga niyo mpamvu namutse imipaka ukeneye kwizera kuri abakinnyi b'abanyarwanda n'abadashoboye n'abatabishaka bihorere niba ufite imyanya itanu yabigize utumana uwo muzawa tugende unasinya ngo atabonye ngo abandi bahari komeza tugende jya kuri kabiri niba
bakame na henze niyo tumuvuga yahesheje Rayon Sports igikombe cya championnat avuye muri AS Kigali twatungwe no kuba AS Kigali yamurekuye hari wenda hari byo tutazi reka turikiremo bakame kazo ntacyo bitwaye turiterekemo bakame bakame nomero imwe aha kabiri kabiri nawe ugomba kugurwa ubwo nane narabyibagiwe nta munyarwanda hari nimero kabiri ntawe ndagura umunyamahanga imyamahanga ni batanu niyo mpamugwira ni munyobye komeza kabiri umunyamahanga nibaza n'umunyamahanga gatatu ufite monte gatatu muvandimwe arahari kane na gatanu kane ndashyira master gatanu krema ntumbwire useni rwose nta kibazo uramenye gatandatu byumva horetero zoro karindwi nta muntu uhari nawe bamugure karindwi nagurwe umunyamahanga umunyamahanga ahubwo myanya y'imbere n'umuwinga umunani medi mushimimana icyenda agomba kugurwa umunyamahanga icumi Micho Justin cumi na rimwe mutatu mbedi